nimba ujya kweditinga ifoto yawe ugakora ibi bintu bya gutya, ibi bintu bya gutya, ibi bintu ntago ari byo, ibi bintu ntago ari byo gutya, ibi bintu bya gutya ujye kweditinga ifoto yawe, ibi bintu ntago ari byo. Ngiye kukwereka uburyo bwiza wakeditingamo ifoto yawe ukayikora neza cyane atari mwene ibi bintu. We nkurikira, wowe utarakora subscribe uyikore, ukore na share kandi ndetse ukore na comment, umbwire ikindi kintu washaka nakwigisha mu yindi video nzakikwigisha rwose. Reka rero dutangire ku ifoto yacu twihuse cyane. Tugiye gukora ifoto yacu tudakoza ari amakosa, kandi ifoto yacu ikaza kuza ifite karite nziza kandi inasa neza, ubona nta n'ikibazo ifoto yacu yegeze igira. Kanze rero dutangire. Urabanza uhituza ukore selection, uhituza selecting hano, uhituza hano selecting hano, uhituza hano subject, ukore selecting gutya, ifoto bwayo ihita yiselectinga yonyine, nta bintu byinshi bigusabye ngo uri gukora ibintu byinshi. None rero ugeze hano uhita ukora Ctrl G gutya, gata kikopiya kagace wari waselectinze kagakora layer yako bwako, kagace konyine wari waselectinze. Noneho sasa rero ikintu hano uri wita ukora, urahita wiyizira hano kuri no ntuza yindi, ino layer yo hasi, iyi ngiyi ya background, uyikandeho gutya, uhituza hano kuri kano kantu ukandeho, uhituza hano handitse gradient, hano ukandeho gutya, irati ifunguka gutya. Nurangiza urabona ni inyuma gusa, ntago biri ku muntu, hari gufunguka inyuma. Urahituza hano ahangaha ukande linear, uhitemo inunuza radial, iyi ngiyi uyikandeho gutya. Urabona ko ari inyuma gusa hari guhinduka, nta kindi gice na kimwe kiri guhinduka, ni inyuma gusa. Ubyitegereze neza ubirebe, nta kindi gice na kimwe kiri guhinduka, hari guhinduka inyuma honyine ku muntu wacu. None hano rero tuza hano ukademo double click, ihita ifunguka gutya, uhituza hano usibize intuza izi ngizi, uhituza uzisibe ukande hano urabona delete hano yitiza, uyikandeho gutya irahita ivamo, uhituza na hano naho ukandeho delete ngiyi yaje nayo uyisibe. Nurangiza rero uhituza hano ushyiremo kara ya black kugira ngo twediting ifoto yacu imeze neza. Nizere ko turi kugendana nta kintu na kimwe kiri kugucika. Nurangiza rero urahituza hano ukande hano, hahita haza kandi urabona gahise gafunguka kubera ko kanzeho, ugakurura ugashyira hano hahera, hano hahera gutya, hano hahera. Nurangiza uhituza hano, nyine umenye ko kari kwijana, uhituza hano ukande hano, uzongera ufungura kandi hano making ushaka ko kari kuri 60 gutya, kuri 60. Aka nako making ushaka ko kari kuri 41 gutya, gutya hano 41 gutya. Ibirimo neza ko dushaka ko ifoto yacu inyuma haza akantu kagasayiko nyine kameze neza, tugendane we murabibona ukuntu biri buze kuba bimeze. Noneho uratuza ukande hano kuri no ya mbere gutya, double click itifunguka gutya, iyi ngiyi gutya twikandeho. None urangiza ituza hano aha naho ukandeho double click naho ituza, reka twishyiremo code hano turebe ko yemeraho, F6622 yo yemeye. Noneho hano naho uyituza na hano naho ushyiramo agakode 2C1106. Urabona kara ya orange irimo irikora inyuma kandi imeze neza. Niturangiza hano uyituza ushyiramo akaburaka kameze ukuntu, dukore noneho ya black, zero 6 0 20 gutya. Iyi ngiyi gutya urabona imeze neza. Ni gutya ugomba kubikora kugira ngo ubashe kubona kara ya orange. Ariko kubona ukuntu inyuma y'umuntu hari kumera, ubona inyuma y'umuntu hari kumera neza kandi nta n'ikibazo na kimwe kirimo. Nushaka kano kantu gafunge nta kibazo, uhita ukandaho gutya
ukimara uhita uza hano kuri ya layer yacu ya mbere y'umuntu twaselectinze, uhita uza hano ahangaha ukandeho, uhita uza hano handitse ngo photo filter. Hano urabona ni gutya gahita gafunguka, ngaka hano gahita gafunguka gutya. Noneho hano uhita uza hano ahangaha, urabanza ufunge kano kantu, urabona kano kantu harimo kano k'akarongo, ugafunge gutya. None urangize uhita uza hano uhitemo kara ya orange, kuko ni orange tujya gukoresha. Ari umutuku uhitamo umutuku, ariko twebwe ni orange ngiyi, uyikandeho gutya. Nurangiza uhita uzana hano wuzuze. Urabona ukuntu kasike iri kuba do, uhita uza hano wuzuze gutya. Nurangiza uhita wigarukira hano muri layer yacu, uhita uza n'ubundi muri layer yacu, uhita uza hano n'ubundi ukandeho, uhita uza hano handitse levels, hano ukandeho, uhita uza n'aka kantu nabwo wongera ugafungure gutya. Nurangiza uhita uza hano organize. Urabona ukuntu kasike iri kugenda iba, sorry, ni kano turi gukoresha. Urabona ukuntu kasike iri kugenda icya gutya. Nurangiza hano naho uhita uza hano naho wongeze urumuri gutya. Naho nurangiza uhita uza wongera ugabanyeho gutya. Sinzi nimba turi kugendana muri kubireba neza. Noneho hano ikintu uhita ukora, urahita wigarukira kuri layer yacu. Urabona twamaze gukora ya sinoti yacu effect, twamaze kuyikora. Hano ikintu rero uhita ukora, uhita wiyizira ugakanda hano kuri no ntuza, kuri no layer yacu, ugafata hano ugahita hano kuri drop shadow ukayikandaho gutya. Warangiza ugahita uza hano handitse hano drop shadow, ugahita uza hano ukamakinga sure ko opacity iri nko kuri 70. Mbega dore ngiyi yahise yikora, ni shadow ni nk'igicucu cy'umuntu kimuri inyuma nyine, kugira ngo ubone ari ibintu bya nyabyo nyine, nk'ari urumuri rwakubise igicucu kikikora. Dore ngiki cyamaze kwikora. Nurangiza hano uza making sure ko wagabanyije gutya. Mbega ushatse wanahaterura ukagishyiraho ushaka, ariko ni gutya twebwe dushaka. Mbega ni gutya. Nurangiza uhita uterura uyu muntu mushyiremo neza gutya. Gutya uyu muntu wacu arimo neza, urabona nta kibazo na kimwe afite, arimo neza. Rero nimba ubikora kuriya, ubu ngubu nibwo buryo bwiza wakoramo ino sinoff effect, kandi ikaba imeze neza, umuntu wacu akaba akoze neza, nta n'ikibazo na kimwe ubonamo. Ngaho ukora subscribe kandi ukore na share, ndetse ukore na comment umbwira ikindi kintu ushaka nakwigisha. Byose ndahari kugira ngo mbigufashemo. Si ni software ya Photoshop yonyine, wakoresha n'izindi software zose wambwira, zose nagufasha. Murakoze cyane.